fa di me gli emererà tu fatagne e tu scimire gli agassani e tu cesha ukubaho niwe kandi soko nzima ya mahoro n'urukundo niwe dukesha mahoro n'urukundo amahoro ahamye n'urukundo yabo cya bindi Yesu yaje kuduhishurira bimwe binesha icyago abantu kugeza ubwo ibapfira aba bageni babe nk'isura y'urwo rukundo uhoraho niwe dukesha amahoro n'urukundo amahoro ahamye n'urukundo yabo niba kandi mufite intege nke ntacyo bitwaye nimusenge musabe Imana ibahe imbaraga ibahe ya nema y'ubudahemuka nimudahemuka imbere y'Imana imbere y'abantu muzabona byose iyo dukesha amahoro n'urukundo amahoro ahamye n'urukundo nyarwo cyabindi Yesu yaje kuduhishurira bimwe binesha icyago n'urupfu bageni bacu nimureke Yesu ababere umufasha abo wa gatatu mu rugo rwanyu ababere ubukire umusabe ibyo mukeneye ibyo ukunda ntajya bitwima usaba Yesu ntavunika iyo aganisha urukundo usaba Yesu ntavunika iyo aganisha ku mahoro nyagasani ngwino urera abana bawe ubabe hafi ubabere ikiramiro ubahe kugukunda no gukundana mbese bakubere abana beza cyane usaba Yesu ntavunika iyo aganisha urukundo usaba Yesu ntavunika iyo aganisha none se Mana icyo wifatanirira
ishe ninde wagitanya ko twese turabawe ko twese uko turi turi biremwa byawe twese dushaka kuba bana beza cyane so Yesu ntavunika iraganisha Shagaye tuzaba hafi y'ubuzima bwanyu jyewe nzajya mbibutsa ku Imana yacu imwe yabahuje ishobora byose bityo rero ntimuzatinye urugo rwanyu izarusobeka Izarusobekesha imigozi y'urukundo Izarutanaga ikoresheje imbabazi Izaba urumamo, izaba n'urubariro Izaba imyugariro izitira ubuhemu Izarusobekesha imigozi y'urukundo Izarutanaga izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Bavandimwe, ubu rero tugeze ku munsi wa karindwi. Kuri uyu munsi wa karindwi turakomeza kwibuka. Turakomeza kwibuka Kizito Mihigo. Tunamwisunga kugira ngo adufashe dusabira igihugu cyacu n'akarere kacu dusaba amahoro dusaba abategetsi bazi imana kandi bubaha uburenganzira bwa buri muturage dusaba rwose ko igihugu cyacu gitera imbere mu byerekeye kubahiriza uburenganzira bwa kiremwa muntu dusaba guhinduka mu mutima kugira ngo duharanire amahoro n'imbabazi nk'uko Kizito Mutagatifu yabiharaniye ndetse akabitangira n'amaraso ye reka dutangire twicuze ibyaha byacu ubukunzi ubunebwe butuma tudaharanira ngo dufate umwanya wo guharana wo kurwana urugamba urugamba rwo kwamagana exclusion no kuvuga guha abandi akato nk'uko amasomo y'iki cyumweru yabitubwiraga ko batangiye guha abandi akato nibo bateza intambara mu gihugu nibo baterwa umwiryane genocide naho zituruka Kizito muri rya sengesho tuvuga ngo yarenza amacakubiri atsinda ironda koko akaba ariho wenda ubutagatifu bwe bwubakiye akaba ari nacyo wenda kizizashingiraho imwandika mu gitabo cy'abatagatifu bakiriza gatatu bavandimwe dusaba Imana imbabazi
Mane ishobora byose mane y'amahoro tuje kandi imbere yawe imbere y'ubwiza bwawe imbere y'uruhanga rwawe rwiza cyane tuje turabanyabyaha ariko twizeye impuhwe zawe twizeye urukundo dukunda urukundo rwa kibyeyi tuje turabana bagutetera imbere yawe tuje rero mana yacu gusaba imbabazi dusabira imbabazi twebwe duteraniye hano ari abari hano mu cyumba ari abari kuri YouTube ari n'abazumva iri sengesho igihe icyo ari cyo cyose tuje dusaba imbabazi kuko turi abagaragu bawe turagutakambira mwami turagutakambira data ngo utweze kugira ngo tubashe kugutura isengesho ryacu kandi tubashe no kugusingiza bigukwiye turasabira imbabazi abanyarwanda bose n'abantu bose bagukunda ku buryo bucagase turasabira imbabazi ababyeyi bacu batakambira abana babo bikaba byatuma baca ku ruhande y'ubwiza bwawe baca ku ruhande ibyo ushaka turasabira abari mu masengesho hirya hino kugira ngo mwami wite ku byo bakubwira ntiwite ku byaha byabo turasengera imfubyi n'abapfakazi bo mu Rwanda bo mu karere k'ibiyaga bigari i Bugande muri Afrika yose no ku isi yose kugira ngo mwami igihe bakuririra ntibakirebe gusa ahubwo bajye babona koko ikiri ingenzi turasabira kandi mwami kuri uyu munsi cyane cyane abashakanye turasabira izo ngo zose z'abashakanye cyane cyane ingo za Gikristo kugira ngo mwami uzubakire kandi uzihe n'ukuri kutagwa mu bishuko niyo babigwamo bakamenya tukamenya gusaba imbabazi turasabira imbabazi abo bose tugenda duca ku ruhande abo bose tutubahiriza itegeko ryawe ryo gukundana abo bose duha akato bagenzi bacu abo bose tutabona Imana muri buri muntu abo bose tutabona ishusho yawe muri buri muntu dusabiye imbabazi kandi mwami abakwanga babishaka bayishyizeho umwete abaguhakana ndetse n'ababishyiraho umwete kugira ngo bemeze abandi ko utabaho abo bose tubasabiye imbabazi mwami kugira ngo wibuke akababara umwana wawe yagize kugira ngo wibuke Yesu Kristo amaraso yamennye n'igitonyanga cye cyose kidutwikire muri aka kanya tugusaba imbabazi kandi tugusenga turakwinginze rero mwami kugira ngo n'ukuri ukomeze urukundo hagati yacu nawe ukomeze urutanage nk'uko Kizito abivuga urutanagishe imbabazi zawe kandi urukundo rwacu natwe hagati yacu natwe rutanagishe izo mbabazi zawe kandi uduha urukundo rurambye ibyo turabigusaba ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen amen nimucyo rero bavandimwe dusingize Imana butatu butagatifu ugusingize wowe Mana Data mbere na mbere wowe muremyi w'ijuru n'isi wowe Mana Data mu bushishozi bwawe wateguye umuryango wawe igihe kirekire muri te pedagoji ihambaye kugira ngo natwe ukwemera kuzatugereho kugira ngo natwe tuzamenye gusingiza izina ryawe singizwa Mana Data singizwa Mana Data singizwa Mana Data w'Imana ihoraho Mana y'urukundo Mana yaremye umuntu imwishushanije Mana y'amahoro
Mana wowe utajya udusiga na rimwe aho turi hose uburi kumwe natwe ntiwigeze na rimwe utererana umuryango wawe ariko uduhe natwe kubimenya tumenye ko aho turi hose turi kumwe nawe kandi ko ntacyo twakuburana tubimenye tumenye ko uri umwami uri umwami tumenye ko uri Imana y'ukuri ari wowe wenyine dushobora kwaka icyo dushaka cyose ari wowe wenyine utanga amahoro ari wowe wenyine utanga ubumwe mu bantu ari wowe wenyine urwana urugamba ruhashya shitani turagusingiza mwami turagusingiza Mana Data turagusingiza wowe wabonye wasuye abanyarwanda wowe ukabarengeraho bagiye hose batataniye hose ukaba waranabahaye ubu buryo bwihuze byo guhura bakaba basengera hamwe bakaba bahura bakaganira bakagusingiza kuko aho twari twaratataniye nta kuntu twari kuzajya tubonana mu maso ariko warabikoze none ubu birakunda singizwa Mana Data singizwa Mana singizwa Mana Data singizwa Mana Data kubera urukundo udahwema kutugaragariza singizwa Mana Data singizwa Mana Data no singizwe Mana Data kuko mweranda Valentino ingo zose z'abashakanye bisunga kugira ngo mu rukundo rwabo rube urukundo koko rushimikiye ku mwana wawe Yesu Kristo ninahaswa Mana Data ninahaswa Mana Data none nahaswe kandi no muri Kizito yaja mu migwi yose imigwi itandukanye reka nyene no mu bashakanye akabibamwo iyo mbuto y'urukundo ninahaswa Mana Data ninahaswa Mana Data singizwa Mana Data wowe wahisemo umugaragu wawe Kizito kugira ngo avukire ku butaka bw'u Rwanda singirizwa ababyeyi be bamureze Gikristo kandi bagakomeza kwizera impuhwe zawe ugakomeza nawe kubakomeza singizwa Mana Data singizwa Mana Data singizwa Mana Data waduhaye umwana wawe wadutsindira urupfu tukaba tuzabaho ubuziraherezo ukaba waremeye yuko igihe cyose tuzabana nawe ubuziraherezo singizwa kutigeza uzigama ikintu na kimwe kugira ngo umuntu umurinde kandi umwereke urukundo urukundo ruhebuje umukunda nta na kimwe wasize inyuma ariko umuntu rimwe na rimwe arabyibagirwa turasaba n'izo ngabire zo kumenya urwo rukundo dukunda kugira ngo mubyeyi mwiza tukwiture dukora ibikorwa byiza bikorwa bikwiye waturemye uhora aturinze uhora aturi hafi dutaka akadutabara icyo tubuze cyose akaba ari hafi yacu singizwa Mana Data singizwa Mana Data singizwa Mana Data wowe waremye ijuru n'isi ukarema ibiboneka n'ibitaboneka ugashyira ku isi ikintu cyose umuntu ashobora gukenera kugira ngo abashe kubaho kubera urwo rukundo umukunda singizwa Mana Data kubera iyo gahunda yose wakoze kandi uyikorera muntu yamara no gucumura ugategura gahunda yo kugira ngo akizwe singizwa Mana Data singizwa Mana Data singizwa Nyagasani Mana idukunda Mana yacu we waturemye mu ishusho yawe singizwa kubw'ubuzima bwa buri munsi uduha singizwa kubw'umwuka duhumeka singizwa Mana Data kubw'ubuzima utagira indwara dufite
singizwa kuko no mu bibabaro yacu ya buri munsi utuba hafi ukadukomeza singizwa kuko no mu ntege nke zacu nk'abantu uduha gukora tuzirikana ko imwe zawe zisesa urubanza nuko tukagarukira nk'abana bawe none rero nyagasani turakomeza kugusingiriza ku bw'ibyo byose turagusingiriza imwe zawe turagusingiriza ibyiza byose duteganyiriza by'umwihariko umwanya uduha kugira ngo twongere twungurane ibitekerezo kandi dusingize izina ryawe singizwa mana data singizwa mana data watwoherereje umwana wawe w'ikinege ngo ducungure Yesu Kristo wapfuye akazuka mu bapfuye manuka bwangu tumurikire tumenye agaciro kayo maraso yadukijije amaraso Yesu Kristo yameneye ku musaraba akaba dusaba natwe kwitanga kutwitangira abandi nkuko umuvandimwe avukira gucungura abandi ngo natwe tujye ducungurana nkuko yaducunguye singizwa Yesu mwiza singizwa Yesu mwiza singizwa Yesu mwiza uwe wemeye kuza kuba kuri iyi si ukabana natwe tukagukoraho ugasangira natwe ukatwumva nubwo wenze uwe kuba wagira umunyabyaha ariko ntabwo watwigijeyo twebwe abanyabyaha waratwegeye uradukora ukwegereye uramukiza ku mubiri no kuri roho urwo rukundo ntabwo ari urwo kugereranywa ku isi ariko wari udukongeje mu tuzi uburyohe bwarwo Yesu warakoze turagushimiye kandi turakuramya ko tuzi kuri Imana yacu duhora tukwambaza kandi tuzahora tukwambaza turagushimira kubona warakongeje urwo rukundo kuri mihigo akaza kutuvukira ku Rwanda rwacu akatwereka kuko Yesu ariho amukoreramo arabitwereka kugera ku munota wa nyuma kugira atanze amaraso ye nk'uko nawe watanze amaraso yawe kugira ngo werekane urwo rukundo ariko imitima yacu ntabikunda kumva turakomeza tukanangira ariko ntabwo twiheba kuko tuzi ko amaherezo yacu ari ukubana nawe Ninahizwa Yesu wacu. Ninahizwa Yesu wacu. Singizwa Yesu mwiza. Wewe wagize uti genda umuzabibu mwebwe mukaba amashami. Singizwa kubera ko waje kuducungura. Shimirwa kubera ko wowe ubwawe umuntu uja gusanga ntabwo umwegezayo. Uramwegera ukamwegereza ukamwigisha shimirwa kubera ko uri umwarimu mwiza kandi ukaba utabara abantu igihe cyose wakwiyambaje singizwa Yesu mwiza singizwa Yesu mwiza singizwa Yesu mwiza ni muri wowe Imana Data itubonamo ikatwakira niyo mpamvu byose niwe tubikesha ubumana bwawe ubumuntu bwawe agakiza kawe ni wowe rwose tugakesha tutagufite ntacyo turi cyo turagushimira nyagasani kuduhesha igikundiro imbere ya data wo mu ijuru niyo mpamvu tugushimira twivuye inyuma rwose kandi tugusaba kugukunda bihebuje kugira ngo tube abantu koko bazirikana Imana yabo umukiza wabo umukunzi wacu muri uno munsi w'urukundo nyagasani Yesu Kristo turakwinginze uduhe kugukunda no kukunogera muri byose singizwa Yesu Kristo singizwa Yesu Kristo
No, singizwe Yesu mwiza. Wewe udutumirira kuzimirira mu mushaha wawe. Wadukunze urutiziganya. Ukatubwira uti nimuze mwebwe mwese murushe kandi muremerewe nzobaruhurire. Warakoze Yesu kuko wama udutumirira kutagira ubwoba. Kuzana ivyo vyose bituremereye imyitwarariko kazoza kejo ingene tuzobaho kavuga ati nzanira ivyo vyose Yesu mwiza uri buruhukiro uri mahungiro eka urimwo vyose kuri twebwe none nahazwe n'abantu bose mukama None hahazwe n'abantu bose mukama. Senyizwa Yezu mwiza, wowe ukwemera kwacu ushingiyeho, wowe utanga byose, waduhaye umubyeyi wawe ngo atubere umubyeyi ubuziraherezo, waduhaye Kizito Mihigo ngo atwigishe ubumwe n'ubwiyunge, igisha amahoro, igisha urukundo, turagusaba kugira imyumvire nk'iye. Kugira ngo igihugu cyacu gikurikire inzira y'ubumwe n'amahoro kuko ari byo byaduha amahoro arambye. Singizwa Yesu mwiza. Singizwa Yesu mwiza. Singizwa Yesu mwiza. Wewe waducunguje amaraso yawe matagatifu. Ni wowe nzira ukuri n'ubugingo. Ni wowe mwami mwiza uduhora hafi. Singizwa mushumba mwiza. Singizwa mushumba mwiza. Singizwa Yesu mwiza ingabire waduhaye muri Padiri Thomas udufasha kugira ngo tukwegere singizwa Yesu mwiza turagusingiza nyagasani Yesu mu mwanya w'abatakuzi n'abadashaka kukumenya mu mwanya w'abana batoya batari bagera ku rwego rwo kugusingiza mu mwanya w'abarwayi cyane cyane abarwaye mu mutwe batazi ubuzima batazi aho bahagaze mu mwanya w'abababara cyane ku buryo badashobora kunezerwa no gukunda inzira y'agakiza watwigishije nyagasani Yesu Kristo turagusingiza kubera yuko abo bose ubakunda kurusha uko bo babizi ariko mu mwanya wabo turagusingiza singizwa Yesu mwiza singizwa Yesu mwiza buryo badashobora kunezerwa no gukunda inzira y'agakiza watwigishije nyagasani Yesu Kristo turagusingiza kubera yuko abo bose ubakunda kurusha uko bo babizi ariko mu mwanya wabo turagusingiza singizwa Yesu mwiza Singizwa Yesu mwiza. Yesu mwiza. Yesu wowe rukundo gusa. Wasize ubwiza bwawe mu ijuru umaze uza kwigira umuntu ubyarwa n'umubyeyi Mariya. Uba mu biganza bya Yosefu urahakurira. Wemera kwegera muntu ndetse umuntu w'umunyabyaha umubembe abarwayi abo bose warabegereye urabakiza singizwa Yesu mwiza singizwa Yesu mwiza Yesu nizina Yesu nizina Yesu nizina Iradukiza Iradukiza Era tu ci sei, io sì no.
waduhaye roho wawe ngo adutere ubutwari waduhaye roho wawe ngo aduhindure mwabagabo bo guhamya ibyawe bahamya izuka ryawe bahamya ubugingo bushya waduhaye uwo roho natwe mudusenderezeho dusenderezwe roho wawe dusendereze ingabire ze zose manuka bwangu roho w'Imana manuka bwangu roho w'Imana manuka roho w'Imana uze udusendereze urukundo rwawe urusendereze urumuri ushishozi n'ubwenge uze ukore ku mubiri yacu udukize bituzingamiye byose roho ukwiyambaje kandi ko kuraza ukamwiyereka ukamugira inama ukamujya imbere projezo kwazi ukaziyora turi abahamya byuko uriho kandi bana natwe yitukwiyambaje ntabwo dutenguha singizwa roho w'Imana nose roho w'Imana ususurutse imitima yacu udukuremwo ubwoba na cane cane muri bino bihe aho umuntu abaho kugira ngo agatinya gatinya ico yovuga kumbure co kubaka abandi kugira ngo ashobore kuramuka tukabaho kubwoba noze mutima mwiranda udukomeze kuko n'ubundi tuvuga canke tutavuga twaramuka dupfa turapfa ariko byaba byiza umuntu apfuye ariko azira ukuri ibyo rero ntibyiza na roho w'Imana nuze ukomeze imitima yacu manuka mutima mwiranda manuka mutima mwiranda Twiyobore rero mutagatifu Twiyobore wowe roho muhoza Reka inzira wowe twasezeranyijwe Kuko ari wowe uzatugeza mu ijuru Twiyobore rero mutagatifu Kiyoborere wowe roho muhoza Bereka inzira wowe twasezeranyijwe Kuko ari wowe uzatugeza mu ijuru Twiyoborere roho mutagatifu Twiyoborere roho mutagatifu Manuka roho w'Imana manuka wowe twasigiwe umurage udutumara irungu
ukomeze utuyobore inzira igera kwa Data. Manuka Roho Mutagatifu. Manuka Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu uko wamanukiye ku ntumwa ukasenderezamo urumuri ukasenderezamo ubwenge ukarukuramo ubwoba niko udatuza kumanukira kuri bamwe kuri iyi si. Ntabwo dushidikanya ko wamanukiye muri ya mutegarugori w'abana bane idamage ukamuha ubutwari bwo guhaguruka akavugira rubanda atitaye ku ngaruka nakwazi ku ngaruka zo zishobora kumaho ariko kazirengera ukashyiramo urukundo n'uyadusabye uko dusenga idamage ahuri n'ubu turiho turasenga turifatanije nawe ahuri hose Roho Mutagatifu ntapfa dutenguha kandi agukomeze adukomeze twese akomeze Abanyarwanda kandi ndabona benshi nawe mu Rwanda Roho Mutagatifu yaguciyemo kugira ngo umurikire abandi nabo kandi batangiye guhaguruka. Singizwa Roho Mutagatifu. Singizwa Roho Mutagatifu. Singizwa Roho Mutagatifu. Wowe wamanukiriye Kiliziya kuva igitangira. Singizwa rwose kubera ibyiza byafunguye inzira y'agakiza mu isi kuva wagera mu isi. Singizwa rero kubera ko waje no mu Rwanda tukakumenya ariko ubu ngubu noneho turagukeneye ngo uhoze imitima ishavuye imitima ibabaye imitima yakubititse cyane cyane muri biriya bihe by'intambara abantu benshi baracyashavuye abantu benshi baracyafite inzangano abantu benshi singizwa kubera imirimo ukora twebwe tutazi na Kizito ari mu bantu bahagurutse kugira ngo bunge imitima yasandaye. Nyagasani Roho Mutagatifu turakwingize rwose imbaraga zawe urukundo rwawe ubuhanga ubwenge n'izindi ngabire utanga zidusenderemo kandi zidutere gukomera mu mana no gushikamira ukuri no mu kugendera mu byiza ugenda utwibwirira wowe udukoresha wowe udukundisha muri Yesu Kristo turagushimira Roho Mutagatifu urakoze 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 mana yacu urakoze urakoze mana yacu mana Roho Mutagatifu wowe wamanukiye muri Kizito akakumenya akagusobanukirwa akamenya ko uri inuma y'amahoro ndetse akagusaba nguze uhagarare uture mu Rwanda ube mu kirere cy'u Rwanda. Turakwinginze kugira ngo umanukire buri wese ugutakambira muri aka kanya ugusaba buri wese ndetse n'utakuzi umumanukireho kugira ngo nawe akumenye abone ibyiza utanga abone amahoro utanga abone imbaraga utanga abone ubwiza bw'umutima utanga. Ngwino Roho Mutagatifu. Ngwino Roho Mutagatifu. Ijambo ry'Imana rero twumva uyu munsi Roho aduhaye kumva turarisanga mu Ivanjili yanditswe na Matayo umutwe n'uwa mbere kuva ku murongo wa 40 kugera ku wa 45. Akaba ari ijambo mwumvise n'ubundi abashoboye kujya mu misa uyu munsi ni ijambo riteganyijwe kuri iki cyumweru. Nta rindi ijambo ryiza ryari ruta byasaba ko twongera kurizirikana rikajyana n'uyu munsi. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Mariko. Nahabwe ikuzo Nyagasani. Muri icyo gihe umubembe azamugana
apfukama imbere ye amwinginga agira ati ubishatse wankiza Yesu amugirira impuhwe arambura ukuboko amukoraho avuga ati ndabishatse kira ako kanya ibibembe bimuvaho arakira Yesu aramwihanangiriza amusezerera ako kanya amubwira aturamenye rugire uwubibwira ahubwo ugenda mwire cy'umuhereza bitambo kandi uturi ibyo Musa yategetse abahumanuwe maze bibabere icyemezo cy'uko wakize wariko ngo amare kugenda atangira gutangaza no gukwiza hose iyo nkuru bituma Yesu atagishoboye kwinjira mu mujyi kumugaragaro ahubwo yigumira ahantu hadatuwe akaba ariho abantu bamusanga batorutse impande zose wakire ijambo ry'Imana Kristo shimitswe arakasingizwa Kristo ubishatse wankiza yende ko ntugire ubibwira ndabishaka kira byishimo n'ibyishimo sinshobora kutagira uwo mbibwira uwo mwanya tuma Yesu atagishoboye kwinjira mu mujyi ayigumira ahadatuwe Yesu araheza yumva ikigongwe aramvura ukuboko aramukorako amubwira ati ndabishatse no cyoroke wari ko ngo amare kugenda atangira gutangaza no gukwiza hose iyo nkuru yari yamenye ko Yesu ari Imana ishobora byose uku kwizera kuvuga ati nubishaka ndakira kwizera bavandimwe twafata akanya tukazirikana kuri iri somo ni isomo ritangaje cyane ariko si gutangira noneho niba mushaka hagira n'undi utubwira uko iri somo yaryumvise iri somo ni isomo ryiza cyane ubuye nibyo tubamo buri munsi buri munsi hageze ushaka gufata akanya umunota umwe cyangwa ibiri akatubwira akatwigishaho gakeya uko abyumva byaba byiza tukarisangira ni isomo rikomeye cyane yagize amahirwe yo kurizirikanaho kubera cya kiganiro cyadusangira ijambo ryo ku cya saa tanu na cumi n'itanu ariko hari n'undi wagiye mu misa cyangwa warizirikanye ukundi cyangwa se twari na kumwe mu byadusangira ijambo agira undi rwose utubwira uko iri somo yaryumvise n'icyo ryamufashije byaba byiza rira somo yari yamfashije kubera ko bya bibembe bavuga yanabonye biriya bibembe bihagarariye ingeso zacu dukora tugira mbese twageze akarande muri twe habamo izo z'insangano harimo ingeso nka ziriya ziri iwacu zo kwicana nibyo nashyira mu mwanya w'ibibembe niyo mpamvu mvuga nti buri wese ku giti cye akisuzuma umutima we akabona ikintu kimubuza kwegera Imana noneho agahamagara Yesu akabimukiza iyo ni cyo kintu nafashemo iri somo ryarabanzirizwaga n'iryo mu gitabo cy'Abalevi ryavugaga ngo muri mwebwe nihagira utangira kurwara ibibyimba akabisekera akabikagaragara ko ari indwara y'ibibembe arimo kurwara ngo azasange umuhereza bitambo hanyuma bagakomeza bavuga ko uwarwaye ibibembe azava mu mujyi akajya gutura ukwe akajya ndetse yabona abantu akavuza inzogera kugira ngo abo bantu bamenye ko ari we kugira ngo bamuhunge mbese agahabwa akato iryo somo ajya Abalevi Abalevi nyine batozaga community yari ivuye mu buhungiro gusenga Imana nyir'ubutungane
imana kugira ngo tuyegere uyisenye imana kugira ngo kwipirifia purification iyo bashiraga imbere nuko rero haza kwaduka kira cyago kibibembe indwara batari bafite umuti n'urukingo yenda kumara abantu bafata icyemezo cyo gushyira mu kato ka burundu abantu barwaye ibyo bibembe abasaseridoti babijyamo kuko nibo bayoboraga umuryango aho kugira ngo ajye kwiyereka umusaseridoti umuganga amurebere nibyo ndwara ari ibibembe koko yiyerekaga umusaseridoti impamvu nayo murayizi ni ku masomo y'isomo ku byumweru byashize nuko abayahudi icyo gihe bari bakemera ko iyo uguweho n'ibyago kagubgaho n'icyago nk'icyo kibibembe kigukura mu bandi kikakujyana kuba hanze uba warakoze icyaha nuko warakoze icyaha bavuze kuri iyo ku cyumweru gishize kumbe ko rero ni indwara yexcluaga umuntu ikamukura muri societe ikamukura muri communauté ikamujyana kuba mu kato mbese bakajya kuba bagakena ndetse ngo zambare niba yari afite n'imyenda yireke yambare ibyashwanya yambare nabi n'ubwanwa nta butwikire ndetse se nabi agende baramukura abantu ibibembe rero bikaba sinya ya exclusion guhabwa kato umuntu yagiraga ibyago byo kurwara akagerekaho no ku muryango mutaya adashobora kwegera abantu ivanjiri aho ibera igikenya rero aho ibera ivanjiri ikomeye cyane mu gihe cya Yezu niko bari bacyumva indwara y'ibibembe rwose niko bari bakiyumva noneho ngo umubembe azamugana apfukama imbere ye ibi ntibyabagaho ntabwo umubembe yagombaga kunyura mu nzira z'abantu bazima ngo aze asange umuntu muzima kandi n'umuntu muzima iyo wamubonaga yaramuhungaga kuko n'abantu bagombaga guhabwa akato abantu bose babyitaga mu izina ry'Imana Imana ni yabasabaga ko abo bantu babaha akato igitangaza cya mbere kibaye rero nuko uwo mubembe byanze bikunze numvise Chantal abivuga yari yarumvise byanze bikunze bamuvuga kuko amasomo ku cyumweru gishize Yezu yari yatangiye kwirukana amashitani abantu bari kuza bamusanga ku cyumweru gishize yarabakwepye ngo umujyi wose umushaka ubwo umubembe byari byamuguye mu gutwi byanze bikunze aza musanga akoze igikorwa kidakorwa cyagombaga kumuviramo n'urupfu aza gusanga umuntu muzima utarwaye ibibembe uwo muntu muzima nawe ariwe Yezu nawe aremera umubembe aramwakira baravugana ibyo ntibyabagaho cyaraziraga rwose bombi bashoboraga kubica noneho Yezu anateye intambwe anamukoraho amukozeho ndarakira itangaza n'icyo ngicyo usanga abarwaye ibibembe niyo ntambara ya Yezu intambara icyavura si umubiri gusa icyavura ni exclusive kuko iyo maraga gukira n'ibyo amubwiye ngo ugende usange umuhereza bitambo n'ubundi umuhereza bitambo abasasaridoti nibo bemezaga ko umuntu yarwaye ariko nibo bemezaga ko yanakize nubwo hakiraga bake cyane kugira ngo agaruke muri sosiyete aho ngaho rero nditekereza ari isomo ryatumye ntekereza za exclusion z'ibi wacu abantu bajya mu buzima busanzwe niki gituma abandi tubekiriwa hari abantu bajya sinzi niba ari byo ariko abantu babashinga mwarabumvise koko babaho nuko bavuga ngo bashinga batera umwaka rwose abantu bakabaha kato neza umusore bikaba ikibazo rwose bashingwa nibyo ra babaho nibana baki ntabwo abantu batera mwako babaka abantu b'abanyarwanda babatera mwako b'abanyarwanda bitaga ngo nabashingwe kenshi cyane bagaba bafite abakobwa beza cyane beza ariko b'ibishongore n'abandi bakaba barabashyizeho icyasha nyine ko batera n'umwako kandi koko rero no kwitonda bagaba babizi umusore yari ishoraga ngo gusaba yo kubera stress yashyika atari ku umuntu yazantera umwakura ubu kawufashe mo turi kwitegura ubukwe ukabura sinzira ukuvuga turi amukobwa imodoka yagukocora bati ntubona umwako koko iyo wabyishyize mu mutwe iyo wavuze ko ari ibibazo biza ntibyabura kuza ariko abo bantu bari baragize ingorane cyane bagombaga kubihisha ko ko ari abashingwe ariko abantu baramenyanaga icyo ni kimwe ariko nagiye kare nigeze kujya exclusion ziteye ubwoba ziwacu iby'amoko ironda koko ni nayo mpamvu muri yasengeje tuvuga ngo arenga amacakubira atsinda ironda koko murebye ukuntu twagiye abantu ari exclusion ku manywa nigeze gutekereza ndi kuzirikana ibyo niba ndi kwisubiramo kubo twari kumwe niba hari abo twari kumwe bihangane byarantangaje kwita abantu nyangarwanda muri za 50 na kangahe kwita abantu nyangarwanda kandi bikagomba kujyana n'icyaha kakuri ibibembe ntabwo ibibembe ari byo byateraga abantu byacu ikibazo nuko bavuga ko umubembe ari umubembe kubera ko ari umunyacyaha ari icyaha yakoze noneho biyobe kumuca rero bikumvikana genda ari wowe wizize n'ubundi ngo wakoze icyaha niko babyumvaga icyo gihe logique de la rétribution imana ihemba abeza igahana ababi niba yaraguhannye ukarwara ibibembe nuko uri umunyabyaha kabuhariwe byabaye ikibazo kuri yobu kuko byagaragazaga ko ari intungane abandi bose baramubwira ati watubeshyaga burya wowe wajijishaga niba urwaye ibibembe ni uko uri umunyacyaha muri za 40 ngahe
yatangira ntimwibuka se ko nyine inyangarwanda zagombaga kuba byanze bikunze ubwo n'abatutsi kubera ko bari bafatanyije n'abateraga igihugu kubera ko bateraga igihugu rero aribo banga u Rwanda kubashyira Rwanda no kubafatanya nabo byari byemewe icyo gihe rero wamugirira nabi leta imaze kukwita inyangarwanda ikugiriye nabi byakumvikana aba azakiriza zigaceceka abasasariza tuba gaceceka amatorero agaceceka abantu bakitwa inyangarwanda usimbutse gato y'ubungubu se ubungubu iyo bavuze ngo umuntu ni umuhutu ni igipinga ni iki bagomba kubona icyaha kugira ngo bakwegisikiriwe neza neza bifate ni ukuvuga uri umujenosideri wakoze na jenoside nawe ukubika amaso bigafata abasaseridoti bagaceceka amatorero agaceceka byose bikarangira bakajya mu mfubyi n'abapfakazi bakavangura hari imfubyi zemewe hari n'izitemewe abasaseridoti bagaceceka amatorero agaceceka abantu bakabegisikiri gutyo bakajya mu bapfuye bakavangura ejo hazaba hari ibindi byanze bikunda izo exclusions zose umuntu agatinya kubirwanisha kardinali agatinya kugira icyo bivugaho umusenyeri agatinya kugira icyo bivugaho bishop agatinya kugira icyo bivugaho vuze ndose ndajya gushaka muri zera ntera hamwe nshaka iki hari ikintu cyantangaje rwose mu basirikari muri Repubulika ya kabiri aba ofisiye bashandarwa batubwira we bari bari hari inkumi icyo giye barambagizwa aba ofisiye bakuru twashobora gushaka abatutsi kazi cyangwa aba ofisiye gusariko n'abantu muri noro baba nabo bari bafite position zo hejuru ntabwo bashakaga abatutsi kazi ntabwo bashobora gushaka abatutsi kazi byari bibujijwe byari ikibazo gikomeye exclusive ikemerwa abasaseridoti ntibagira icyo babivugaho amatorero ntagira icyo abivugaho rekada ubu muri iki Habyarimana yarabihakanye yarabyanze hari kandi Habyarimana yavuze ati ntabwo ari nyina yavuze ngo uyo kurongora umututsi kazi Habyarimana ariko ngo hari n'ikibazo kuko ngo iyo umuhungu w'umutungo yarongoraga umututsikazi yigiye umugore w'umututsikazi yageraga mu gihe cyo gusama yajyaga kwiteza inda kwa musaza we cyangwa se kuwundi yamushakaga kubera ko afite amafaranga afite ubutunzi afite n'iryo peti ariko mu gihe cyo kubyara igihe cyo gusama cyagera akajya kwiteza inda donc rero iyo exclusion ishobora kuba yari iterezo niba uzashyingirwa ntimubyara mu kanya gatoya kubera ko ishobora kuba teori ari nayo bita ingengabitekerezo yo kugira ngo exclusion nyine ifate hagomba kuboneka icyaha kugira ngo ifate abagore n'umubanje ntimubyara nayo mugiye kubyara bajya kureba bene wawe murebe mu ngabo mure mu ngabo z'ubungubu ntagushobora kuba uri umu ofisiye superiyeri wegereye ba Kagame mu byo kurongora mu bipinga kirazira kirazirizwa ibyo ni byo twese tugaceceka abasaseridoti bagaceceka abakaridinali bagaceceka amatorero yose agaceceka bikagenda bityoga niko bimeze reba nyine uko ingabo zimeze uko ingabo z'igihugu cyacu zimeze guhera hejuru urebe uko twivangura kuri tukabana nabyo bigakunda uko exclude abandi burundu ubwo rero ibindi bitarikuruganda urugamba mu bitwe icyo kizitwa zize no kurwanya ibibembe no gusanga abanyabibembe ni ibindi bya Yesu Yesu bamubona kiragiye nubundi baje kumwica nimugire ngo byatangiye uwo munsi gaba bidesize uwo munsi ni ibi byose niyo mpamvu ari no gukiza umuntu nyabone ntubivuge ugende wiyereke aho ngabo bagomba kwemeza ko wakize ariko ntubivuge undi urangiza ndeke kubivuga baramubakarira gato asigaye akora no kubanyabibembe atakagombye izi ngamba zo kurwana inyegisclusion ni ingamba zikomeye cyane nka kuri Yesu niko kazike kubera ko ikigoye muri biriya umwana w'umukobwa hari ahantu narindi umwana w'umukobwa ariko nagiye yosanga bari kuvuga ngo amasomo basomye sinzi ari mu kihe gitabo niba ari yimuka misi niba ari hehe abantu bareba rero Imana yatanze ngo bagomba gupfa kubera ko Imana yabatanze abyemera neza neza wenda namwe mwarabyumvise iyo umuntu rero agiye gupfa akemera ko agiye gupfa mu izina ry'Imana ko Imana yamutanze murumva ko nyine agomba no gupfa na hano muri biriya bibembe babashyiraga ku ruhande kandi ari abasaseridoti bitwaje ijambo ry'Imana bitwaje izina ry'Imana no muri iki gihe mu byitondere hagomba teori rwose isobanutse yo kwerekana ko abahutu ari babi yo kwerekana ko batagomba kujya mu gisirikare yo kwerekana ko batagomba kurongorwa n'abantu ba high society nk'uko byari bimeze iyeri kuri Repubulika ya kabiri cyangwa se n'iyambere ho hari umwihariko abantu baganiraho izi exclusive intambara abantu bose bakazihorera bakicecekera abantu bakavangura abandi kuzijyamo rero abantu bazigwamo nyine bakizito nuko bapfuye ubwo rero ibi bibembe ntimugire ngo ni ibintu bisanzwe Yesu agiye kurwana nabyo ntagaraga kuri koroshye gusa kurwanya exclusion ni urugamba rukomeye umuntu agomba kujyana mu imbaraga z'Imana
kandi ukavuze ko wanabigwamo ubwo rero mbasubije ijambo mediatrice yarazamuye ikibazo avuga ati ariko se biriya bavugaga Chantal biriya mediatrice ikibazo yabajije wacyumvise Chantal atubwire mwajya gukora mukajya gushaka abasaza banyu ngo babatere ndamwarashatse mu baho tugaba tubwire kandi urabizi neza byabagaho ariko nabwo ariko impamvu byanashobokaga nuko n'uwo washakaga umuhutu akenshi bagashaka protection ntabwo ari ibintu materiyeri bashaka ni protection kugira ngo ubeho n'iki none gusanga n'umuntu utakunze n'iki ushoboraga kujya ku ruhande kwishakira uwakunze cyangwa ugashaka nyine kugira ngo ubwoko bwawe bugumye bubeho erega byari ni muzadusurvi nayo nabyo ni ibintu umuntu ashobora kujustifia ko ari ukugira ngo umuntu ubwoko bubeyobese busurve none se hari teori yari iriho se ibivuga cyangwa ni nk'uko bivuga umuntu wenda kubera ko ni nka bya bindi bateruraga umuntu ukajya kubaka gushingira umuntu utazi utanabonye wenda hari undi wikundiraga ni umuntu ku giti cye wabyidesidiraga ko yabikora gutyo cyangwa hariho teori umuntu akigishwa ati wowe nubwo tugushingiye hari ari kugomba kuzabyara na kanaka ibyo byariho cyane byariho n'umuntu ku giti cye wabyemezaga akabyiko nk'uko n'ubu bibaho kandi byaba no mu moko yose ntabwo ari umuntu ku giti cye ariko ni nk'inama ni nk'inama yabaye rega hari ibintu umuntu bibaho bikavugwa bigakuraho n'ukumva ni nk'inama iba ya ituma bibaho bakugira inama bakugira inama kugira ngo nyine utawo niba ugiye na hariya umenye uko ugomba kwita no bwawe cyangwa nabwo ubeho muri make wagenda ugiye gushaka ntuze komanda protection civile materielle familiale ariko ukagomba guperenisa talas c'est ça ukagomba ku ngo wagombaga gushaka igipinga kugira ngo kikurinde kigutunge kiguhaire kikugabure gikore byose ariko wajya kubyara ukabyara imfura hanyuma igipinga kikarera mumbabarire hari igihe biba ngombwa ko umuntu avuga amagambo uko ari wenda ntago byabaye kuri benshi ariko byabayeho kandi wenda n'ubu birakomeje gusa mu kwifata gutyo ntekereza ariko ko wenda icyo watubwira ni ukumenya niba ariko wabitubwiye ko bitari itegeko ryashyizweho n'ubuyobozi ariko burya niyo bitashyirwaho n'ubuyobozi hari ibintu byikora dare merci déjà mu buzima bwa buri munsi mu bungubu umuyuhuye n'umukobwa wambaye akajipo kagufi cyane gacitse wimakiye ukuntu hari abahita batekereza ko uwo mukobwa akora umurimo w'uburayi kandi hari abandi bambaye bakwije byose ariko bakaba aribo ndaya utabimenya nuko ngo iki ni ikibazo gikomeye wenda nk'iyo urebye nko muri equipe de France hari kinamwe abirabura benshi cyane ariko abirabura bakinamo n'amafaranga binjiza urebye abagore babo abafite abagore babirabura numwe ku ijana urumva rero hari ibintu nyine tuba tuza ariko ntaga ushaka kugushinza ariko icyo kibazo kirahari nibyo ndabyemera ntabwo kumushinja kuko mbizi kandi nkaba ntabihakana yewe ko biba byabayeho kandi gusa icyo ngicyo wenda se n'ikibazo ni kubera nk'uko ni kuvuga birazwi nyine mu muco wa Kinyarwanda birazwi icyo twaganiragaho cyane cyane kuri aya masomo ni byitwa inclusion uko ntabantu ba-exclu abandi bakabakura muri societe bakanabagereka wicya wenda kitari wenda aho ngaho tuvuge ko wenda byabayeho mbizerekeye kuguperereza ubwoko kuvuga tugenda ushake kuri bari kuzana uzanabyarana n'uwo wikundira cyangwa se ukomeza ubwoko bwawe ibyo ndibyo bishobora kubaho rwose cyane ariko ikibazo cya exclusion cy'ubwoko cyo gushingira ku irondako ikibazo cy'ubwoko amako turatandukanye ariko gushingira ku bwoko abandi bakaba batagomba kubaho abandi bakaba kugomba guhemukirwa abandi bagomba kurimburwa rya genocide ntizihaguruka abantu nyine batiyemeje kurimbura abandi kandi batabise amazina kandi batabahinduye ibintu izi ntambara zo kuca icyo kintu rwose simbizi nawe ubundi amanyanga ya buri peple igira utunyanga twayo utwo two gukomezamo uko two kugira gute ayo manyanga nayo ntiyoroshye nyine abantu bagomba kuyarwanya ariko l'exclusion mwuko byaramwe ni ikibazo turakomeje kungurana ibitekerezo
Alleluia. Amen. Amen. Nagize igitekerezo numvise ino vanjiri y'ikigeragezo isi yose irimo cya COVID-19 ukuntu nabyo ari ibibembe by'iki gihe kuko uyirwaye buri wese amukeka yuko yamwanduza nkabona umunyabibembe wasanze Yesu natwe muri ibi bihe by'ibibembe bya COVID twakishyikiriza Yesu buri wese kugira ngo idukurireho ikigeragezo iri ku isi kitarabonerwa umuti yego hari ibigeragezo byinshi twagize mu isi byavuzwe nka za grippe aviaire n'izindi tuwe turondora ariko nikerekana yuko isi yacu iranduye tugane umukiza adukurireho icyo kigeragezo cya COVID kandi dutinyuke kumubwira turi benshi dutinyuke kumubwira nibyo byose mwavuze cyuko abantu batigize abandi ariko nanone agakiza tubona muri Yesu Kristo agakiza duhabwa na Roho Mutagatifu agakiza ibyo nabyo nitukabicikeho tujye tubibwira Yesu kandi tunamuha umwanya wo kwinjira mu buzima bwacu ari amaraso ye ari Roho Mutagatifu ari n'amasengesho yacu byose twegera Imana kugira ngo ntihagire ikintu na kimwe dushyira ku ruhande nkuko tudagomba gushyira abagenzi bacu ku ruhande ariko ni n'uwo muhamagaro wo kuvuga ngo nyagasani turagutakambiye hari igihe mu Rwanda basabaga imvura bagasaba buri kantu kose ariko none ku isi dufite turugarijwe dusaba Imana idukureho kiriya kigeragezo murakoze numvise ko mu Rwanda hasigaye hari business kuba ku mirambo y'abitiriwe COVID-19 kugira ngo abantu bajye gusezera babo bavuze byavuzwe ko bishwe na COVID-19 mwarabyumvise ko batanga ibihumbi mu Rwanda ho birakabije COVID ahandi n'ubwirwa wayirwara umva guhima cyangwa bagura ngo ni muhira ariko mu Rwanda ho iyo n'upfuye batamushaka kuvuga ko ari COVID kugira ngo n'ababo batajya kumushyingura n'ugiye bakamuha bakabaka amafaranga ariko n'ikindi ibi ya exclusion cyane cyane ndareba nkuriya mukobwa idamange nayo batangiye ku exclude nawe bambugize nk'umubembe baraca hirya no hino batangiye kuvuga ko atari n'umututsikazi batangiye kuvuga ko isi yari umugaragu w'umututsi ibintu nk'ibyo baca hirya bati ntimuzongera kumuvugisha famiye ye abe kumwizora kumugira nk'umunyamibembe ibyo ntabwo bitangaje ariko na Kizito baje kuvuga ko ashobora kuba atari uwase ntekereza ko icyo abanyarwanda dukwiye kukimenyera ahubwo hari ikibazo kiri nuko mu nyangiriro igenda irushaho mu byo dusengera nyine harimo uko abantu bashyira ubwoba harimo no gukira mu nyangire kuko uko wanga mugenzi wawe ngo utiteranya niko nawe ejo bizakugera ukabura ugutabara icyo kintu ariko cya exclusion kuko kuri muri politiki ni ikintu gikomeye cyane kandi inkotanyi zizi kugikora neza bose bakakuvaho abawe bose ukamera nka pestifere donc urwaye ugende neza ntabwo ugomba gukoraho ntabwo ugomba kukuvugisha bakakureka ukabantu ugashongera aho ngaho abawe bose bakuvuyeho ndetse sinababwiye ukuntu mwene data yigeze kuvuga ngo njyewe nasaze ntaravuka kera cyane byararangiye abi akwikura ejo bundi uwahoze ari umugabo wa Idamange yaravuze ati uwo mugore ndamugirira inama ntajya yumva ntashaka kumva kandi baratanye arongera abaye umugore we kubera ko agiye kumucira urwo gupfa abo bavukana bene se mwumvise ko bavuze bati ibintu avuga n'ibibi rwose ntibikwiye biranadusebya bisebeje na leta baba akaba gukuraho buke ugasigara uhagaze nk'igiti ubu ni kibi n'ejo bundi
umuvandimwe akajya kubwira abandi bavandimwe ngo nibancike. No, donc bamisemo ibyo bintu bya kuburyo ajya kumobiza abandi batwavuganaga ngo bancike. Hagati ni mu muryango, umuryango uzwe samoko gusa hagati turavuga ibingibi ntidushaka kubivuga mu mukuru exclusion no kuba hanze y'abandi hanze ya community. Hari ikindi kintu nashaka kongeraho, murabona biriya bintu byadutse mu Rwanda byo gushaka kumenya iyo gukorera FPR umwe akayikorera mu rwihisho n'undi akayikorera mu rwihisho ku buryo buri wese aneka undi. Biriya bintu byo kuneka undi bituma n'abantu nabo mu rugo, niba umugore aneka umugabo, umugabo akaneka umugore, nta cyizere bazagirana, nta bazajya exclusion aho ngahitangira. Ni ukuvuga ngo niba umugore atangiye kuzajya avuga ibinyuranye n'ibyo umugabo, umugabo nawe akinyabya hirya gato kugira ngo ajye gukurikirana ibyo akurikirana n'ibyo akora n'ibyo ajya kuvugaguzwa cyangwa se n'ibiganiro yashaka kwiyumvira umugore atumva, iyo nayo ni ugutandukanya abantu, kandi muri make abantu batakagombye gutandukanywa n'icyo kintu. Ntabwo ari ukubera ko abantu bafite ibitekerezo bitandukanye ko abantu bagomba kumva yuko byanze bikunze umwe ari umwanzi wundi, ahubwo bagombye kumva yuko ibyo bitekerezo bishobora kwishyira hamwe bikarema ikintu cyiza. Kuko Abanyarwanda ntibavuze neza ngo umutwe umwe wigira inama yo gusara, nta kindi wigira inama yo gusara. Ni ukuvuga rero ko mu masengesho tuvuga dusabire igihugu cyacu kuko kirugarijwe, dusabire abayobozi cyane cyane b'igihugu cyacu, dusabe kugira ngo ni ukuri Imana yongere igira ikigongwe, Roho Mutagatifu atahe muri kiriya gihugu. Kuko natarutaha na Roho Mutagatifu nadataha mu miryango, nadataha muri ruriya Rwanda, ni ukuri sinzi ubuzima nyuma y'ubu buzima ntabwo buzatugora. Nagira icyo nongeraho. Yego muvandi. Ubundi njye nkura cyangwa mbyiruka hari ikintu umuntu yakuranye cyo guhagarara ku kuri, ni ukuvuga ko niyo byaba bimeze bite kukubwira ngo ugende wihakane umubyeyi wawe cyangwa se umuntu muvukana cyangwa se umuntu w'inshuti, kenshi ntabwo byari bikunze kubaho, ntabwo byabagaho. Kubera rero ko ubu ngubu umuntu yavuga ko nta bucuti bukibaho, nta n'urukundo rukibaho mu gihugu cyacu urebye, nicyo gituma abantu bashobora umuntu ashobora kuba hari imyaka amwe kandi yaravukiye mu muryango w'abantu benshi akabaho wenyine, kubera ko watangiye igikorwa cyiza ariko hakaba bakirwanya, noneho bakakumaraho abantu kugira ngo usigare wenyine igikorwa cyawe gipfubusa, kandi wari ufite abantu mushobora gufatanya mu kungikanya. Birababaje cyane kuko nta kuri kukibaho, kandi njyewe mbona ubundi Abanyarwanda muri rusange twebwe abantu badafite responsabilité ntacyo tuba dupfa hagati, gusa bituruka hejuru biza bituzaho, noneho abantu bakadota umuco utari muzima. Njye simpamya ko icyo kintu cy'ikinyoma no kutizera niba ntigituruka hasi ahubwo bituruka hejuru biza bijya mu bantu. Ku buryo rero amasengesho yacu aramutse asabye kugira ngo tubone abayobozi bakwiriye kuyobora, kuko kuyobora ni bakwiriye kuyobora mbese baberanye n'ubuyobozi, njye numva ari cyo kintu cyaba kidufashije cyane, kuko abantu muri rusange twe ntacyo dupfa nta na gito, ariko ubutegetsi iyo buvuye hejuru nyine bukaduha ayo mategeko ibintu bigaturuka hejuru, urumva nyine abantu bitugwa nabi. Ariko ikinyoma kiri muri culture yacu
kubeshya simbe ntabwo nzi niba ari muri kiritire kuko nge ntakuze ntabeshya sinzi niba nshobora kubeshya umugabo wanjye cyangwa abana nabo nabikora aho nshobora kubikora wenda nshatse kunganira Marita wo gakeya ndarabo aragira tumwe umwe ruturutse bukuru nyene bukuru ye nakoze cyane umwe ruturutse bukuru wenda na uravuga ati Chantal na uravuga ati muco w'abanyarwanda habaho kubeshya ariko uburyo abanyarwanda ba kera babeshyaga nuko babeshya ubu ni ibintu bitandukanye cyane wenda nari ntaravuka ariko nkunda gusoma no kuganira n'abantu abanyarwanda ba kera babeshyaga wenda mu buryo bwo kubahana no kuzuzanya bifite inyungu urebye inyungu rusange nk'urugero wenda nko kubimwe twavugaga byuko umwabana baturanye baturanye babyara n'abana basa washobora gusanga famiye zifite abana bavanga vanze kwa ruwacinye mu makarara handi niki ariko ntibigira ikibazo bitera nawe ubu ngubu yari ikibazo gihari uwo mwera waturutse bukuru nyine wo kugira ngo umuntu ni mukuru wawe cyangwa se umuntu ni mama wawe ariko kwa ko hari cyo utumvikanyeho n'ubutegetsi bakaguhinduka bakakugirira nabi none n'aba bandi bakagufashije bakaguta nimutekereze ngo wende uburi abuyobozi bubikora butazi cyo bubasha gukora urabizi neza ko abishyize hamwe nta kibananira ubwo ko niba ufite urugamba uri kurwana mama wakaba ari abashobora kugutekera ibiryo akakugaburira bizakongerera imbaraga kuko nta wa mwanya wakafasha ujya gutujya gushaka ibigutunga uzawukoresha wongera imbaraga muri icyo kintu ushaka gukora naho bose niba gutererana uzacika intege buriya ni yindi ntwaro yo gushaka guca abantu intege ni ukuvuga ngo ushatse kuzamura umutwe wese avuga ati iki ntikigenda neza bahita bamutema imizi mugani wa Kizito umuntu utema imizi y'igiti abashaka kwica imbuto zacyo afungwa yasuwe n'abantu bangahe kwari ukugira ngo bamuzimye indirimbo ze urajya bagomba kuyumva ukajya kwihisha kugeza nubwo apfuye kuko babonye ko nubundi kumucecekesha bitarangira baramufunze ibihano byose mu byose mwarabirebaga yemeye amakosa ariko nta munyarwanda n'umwe wemeraga ko ibyo bamushinje ari byo rero icyo uvuga ni ukuri igihugu gifite abayobozi beza abayobozi bibutsa abantu ko twese tureshya twese tuva amaraso amwe twese dukwiye kubahana byaba byiza kandi ndimo mvugana n'umunyamahanga warimo ambaza ibibazo by'iwacu by'amoko n'uko bigenda n'iki nimo kumusobanura ko na feri ndende kugira ngo umuntu abyumve kuko natwe ubwacu bene byo hari byo tutumva abenshi usanga tugendera mu cyuka gusa ngo abahutu bisha abatutsi abahutu sosore mesha bara intambara zikarota ariko tudacukumbwe mu by'ukuri rero dufite ikibazo gikomeye ni byiza ko dusenga ariko n'urugamba rw'ibitekerezo urugamba rw'ibikorwa narwo rugomba gukomeza ariko icyo uvuga cyane rwose ni gikuru ntekereza kandi mpamya ko umunsi u Rwanda rwagize abayobozi bazima n'imyitwarire izahinduka ikibazo cy'amoko ni Burundi cyarahabaye sukuba ko twe ambere bakigize ariko ubu barumvikana wenda utubazo ntitubura ariko nta mivu y'amaraso igitemba nta baburirwa irengero buri munsi nk'iwacu murakoze Icyo nakongeraho yego yego ikibazo cyo mu Rwanda njyewe numva kibabaje cyane kurushaho kubera ko abayobozi cyane cyane b'amadini nabo usanga bafite ubwoba ni ikibazo gikomeye cyane kubera ko n'abakristu aho kugira ngo afate ingamba twavuze y'ukuri yo kubahana yo mbese yo gukora ibijyanye n'umutima nama usanga bareba buri muntu wese arebuzwa hirya arebuzwa hino avuga ngo ni inkuru ibingibi abategetsi barabibona gutya kandi n'abanyamadini abo basenyera abo bapadira abo bapasteri abo n'amadini yandi ugasanga bafite ubwoba ni ikibazo gikomeye cyane ubwo bwoba niyo mpamvu tugomba gusaba Roho Mutagatifu agakura ubwoba mu Banyarwanda ubwoba bwo gutinya ubutegetsi ntube wavuga icyo utekereza ntube wakora icyo umutima nama wakubwiye rwose tubihagurukire kuko natwe harimo ikibazo hari ikibazo natwe iyo ndebye nsanga twaratangiye gusakuza cyane mu myaka y'ibihumbi 2010
ariko mbere yaho umuntu yarariraga akabona amahano gusa amahano none se nkabira byo kudahamba abantu gutoranya bapfuye ngo bamwe barahambwa abandi ntibahambwa ari n'abagihambwa bapfuye muri 94 gahoro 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 kandi nyine batazi neza niba ayo magufwa ari ayabo dufite ibibazo mu Rwanda n'Imana yo nyine izabihagarika ivanaho ubwo bwoba ivanaho icyo kinyoma ivanaho icyo kintu cyo kwikunda umuntu akavana naye ibyo padiri yavuze byerekeranye n'abashingwe nabyo ni ibintu byari biriho ariko bidaturuka ku Mana byaturuka ku niyo umuntu yabaga yahemutse abantu bose baramumenyaga nakoko ke niki agahinduka umuntu mbese wo gushyirwa ku ruhande niyo mpamvu rero rwose iyo myuka mibi iyo myuka itandukanya abantu iyo myuka ibuza kubahana iyo myuka ibuza imbabazi impuhwe n'ubusabane nabiriya kizito nyine yapfiriye by'ubwumvikane bya reconciliation rwose Imana idushoboze tubigereho kandi n'abayobozi b'amadini bajye bagaragaza urugero rwiza ibintu byo kunegeka bakareka ibintu abantu bakicwa mu abayobozi bagaceceka abanyamadini bagaceceka cyangwa se buri muntu wese akagendera mu kintu cy'icyuka gusa Imana ibidushoboze tubitsinde natwe ubwacu b'abakristo tubitsinde tubyange nitubyanga buri muntu wese agakubura imbere y'umuryango we igihugu cyose kizagira isuku tugiye kukwerekeza rero ku sinzi hari umuvandimwe agomba gutanga ubuhamya muri makeya uyu munsi kuko amasaha aragiye niba hari umuvandimwe watanga ubuhamya wenda yabutanga ubu ngubu ni Siriri tukagana kuri rya sengesho ryo kwisunga Kizito tukaza gusozereza ku ndirimbo isaba imbaraga indirimbo Kizito hari ikintu naramusabye atambaye ari naramusabye ngo azahembe igisingizo cya Roho Mutagatifu tubyumvikanaho yaragifungurwa ariko sinamenye ko yagihimbye kuko igisingizo cya Roho Mutagatifu nta kiruta cyakize cya ndirimbo yitwa Inuma mu by'ukuri ndamubuzaga uburyo wazahimbye rwose igisingizo cya Roho Mutagatifu nkakura yari yarahimbye igisingizo cya Bikira Mariya mu majwi ariko yari yarahimbye indirimbo nziza sinari narabibonye icyo gihe ko mu by'ukuri yarangije kubikora turaza kuyisozerezaho rero turebe ukuntu yahimbawe uko yahimbarwaga n'abantu bagahimbazwa no kuyumva cyane cyane urubyiruko ikabashyushya iyo numa turaza kuyisozerezaho te twakwibuka Kizito tutibutse numa Sylvie rero ijambo ni ryawe niba wateguye ubuhamya muri makeya bwo gufasha abavandimwe uko byumva kuri wowe uteganyije kubishaka murakoze cyane nje ntinze murambabarira hari zindi nshingano nari ndimo reka nihuse cyane masaha 30 mbanze mbabwira ikintu cy'ikinyoma mu Rwanda njyewe na byakomeje kuntesha ikibazo ntavuga nti ibi bintu byo mu Rwanda bituruka hehe ndavuga nti bishobora kuba bituruka ahantu kure cyane reka tuzacukungure en fait uko twitwara n'ukuri tumerewe bituruka mu mateka y'u Rwanda ku gihugu cyayobowe ukuntu igihugu cyayobowe kuva kera cyane no gusubira muri 1905 abanyarwanda tugomba gusubira muri 1900 tukazamuka tukajya gucukumburayo ikuntu u Rwanda rwari rumeze iyo tutabikora ntabwo tuzaguma muri urwo njyewe ninjiyemo njya mu nsigamigani iyo hantu zagiye zituruka njya mu migani migufi imigani miremire iki byose niho ubona isura y'u Rwanda rw'ubungubu aho byaturutse ubwo rero nkamwe amasengesho mukora mujye mu mwinjira mu mateka nimukajye mwicara gusa kwicara gutya gusa ngo tuvuge gusa tujye dushaka n'akanya ko kwinjira mu mateka isigamigani yavuye he byagenze gute niho tuzakemura ibibazo byacu kuko kugira ngo niyo ushaka muri psikoloji iyo ushaka kumenya umuntu uko impamvu yitwara gutyo ugomba kujya mu mateka ye iyo utagiye mu mateka ye ngo ugiye mu mateka urebe ikibimutera ureba ikitera kuba wenda agira amahane umuntu atukana agira gute bitinjiyemo ntushaka kumumenya ahubwo ukora icyo bita gukeka bya prejugement niyo mpamvu rero abanyarwanda dukwiye kujya mu mateka mbere ibyo twakora byose tugomba kujya mu mateka
tutagiye mu mateka ngo turebe dushakishe ibitutsi aho byavuye impamvu bakagame batukana impamvu abantu bari batukana impamvu bashaka kwigira abayobozi cyane impamvu bashaka kwi ibintu by'ubwami bashaka kubigarura no kwijira mu mateka rekawe ntangu hamwe bwa Kristo ndihuta ndabona amasaha azamutse Kizito ntago namumenye cyane mbere ariko indirimbo zo narazumvaga ariko nkumva ni imizi umuhanzi wundi usanzwe mbere indirimbo zo narazikundaga cyane noneho rero bamufunga nibwo namumenye kuko nkurikirana politike cyane ikintu kigenda politike rwose cyo mu Rwanda naragikurikiranye kuva kera ubwo rero bamufunze ninjira mu buzima bwe ndareba ndi bicyo mufungiye ninjira mu mateka ya famiye ye menya haturuka noneho bamufunze ndababara cyane ndababaye cyane nifite n'agafoto mbabaye cyane ndagafite ndacyakabitse uwo munsi maze kunya kuma mufunze nifite agafoto kuko ubu niko mbigenza kugira ngo ndige souvenir ikintu iyo habaye ikintu runaka nkumva kirambabaje nifata agafoto nka kabiri kugira ngo mu myaka izaza nzage nibuka uko uwo munsi baramufunze ndababara cyane agahinda karanyica njya kuri Facebook ndandika nkabishyiraho nyine kuri Facebook nayo ndayikunda noneho rero baramufunga nyine imyaka ine bamufunguye ndishima cyane naho narindi naho ndabyibuka mbona iyo nkuru ndahibuka ndishima ndavuga nti buriya byo byose ariko ndavuga nti Kizito ubwo bamufunguye nashaka ahunge kuko bazamwica uko inkota nyine uko zikora ndabizi nabagana Kizito nashaka uko asohoka ahunge cyangwa se bazamwica kuko ibi nakora ukuntu amerewe ntabwo yarama ariko nyine ubwo ngezo ndavuga ntari ko se abantu bose tuzahunga bigende gutse hari abantu baba mu gihugu bagomba gukemura ibibazo by'u Rwanda bakaba banapfira mu gihugu kuko abantu bose ntabwo twahunga ngo tubishobore noneho rero ubwo afungura ka MP ndabimenya natajye mu interest zo cyane ndirimbo zose sindazumva hari indirimbo yafunguye yitwa ngo ataganyira ubukozi bwe mu buriya yayisohoye mbere ayikuraho ayikuyeho nyuma bayisohoye nyuma yarapfuye ariko mbere nge nari nakurikiranye ko yari yayifunguye yari yayisohoye bayikura kuri ntuza nari nayumvishe mbere ubwo rero kankomeze wa munsi bavuga ngo yaturutse mbona amafoto kuko kuri Facebook mba ndiho igihe cyose ibibera kuri Facebook zo ndabibona bakimara kuyisohora ifoto ndayibona niyo dukomanda aho bisanzwe bya kuri Facebook noneho ndanavuga nti Kizito ni umuswa nti nibashaka bamufunga bisaba nari bivuze rirambabaza kuko navuze nti navugaga ni gute umuntu yagiye kwambuka yagira ku mupaka akicara kuko njyewe numvaga nakora gisirikare nkavuga nti ni umuntu w'umuswa ntabwo yagomba kumufatira ku mupaka yagomba kwambuka ntaryameho ngo ku mupaka iryo jambo ndaryandika rirambabaza nyuma amaze gupfa ryambabaje cyane noneho rero baramufunga baramwica bamaze kumwica ndababara cyane maze iminsi ibiri byananiye ahantu hose ndimo kurira kuko ntabwo nagize ubwoba navuze bamuhoye ikigo sinzi ikintu cyanjemo ntabwo nari muzi cyane byatuma mvuga ngo byambabaza kuko byambabaje ariko sinzi impamvu byambabaje birenze urugero kuko abantu barapfa mama yarapfuye napfushije abantu benshi cyane muri famiye ariko sinzi aha marira yavaga sinzi impamvu noneho yari bigeze nyuma y'iminsi ibiri ndamurota ndota ngo twari ahantu hari ikiyaga kinini hari abantu benshi cyane n'umwana wanjye ngo aragenda ajya mu mazi araruhama noneho akaroga karagenda kagera nko hagati noneho ngo Kizito arirukanka aroga yari yambaye umupira w'umukara arirukanka aroga aragenda arakagarura arakanzanira arakarohora ko araza akampereza aho ndavuga nti njyewe kuva ankijije umwana ngiye gushaka ukuntu nambara imyenda myiza cyane ngo sinibuka niba nambaye cyangwa se ntabwo nibuka neza ibyo nambaye ngiye gushaka imyenda myiza noneho nze njye gushimira Kizito ndagenda ngo njye gushaka njye gutira ikanzu sinzi uwo nayitiye ndaza ngarutse nsanga Kizito yagiye ngo mubona rembe kujyana n'abandi bagabo batatu noneho ngo mwiruka ngo njye kugushimira mwiruka nkiruka noneho nkabona ari kunsiga
bigeze ahantu naho sanga hari umukingo munini cyane unenda kuhurira ndagwara nawo nkurira najya hejuru ngahanuka kwa kuni kubu umukingo nyine ubugeze hejuru cyane sizukuru nageze ngo ndawurire noneho rero nkubirindutse mbirirutse hejuru mbona kizito ahagaze ahantu mu kibuga cya basket bagukiraga basket aricaye arimo areba umupira noneho ndamubwira nti nagira ngo ushimire ko wagirije umwana arambwira ati nta kibazo komera ati ntugire ikibazo ubwo rero mpita nkanguka nyuma yaho rero nagerageje kongera kurota kizito byaraniye ntabwo nzi impamvu nagiye nsinzira mvuga nti mana ufashe nagiye ndota kizito ariko atari byo kumurota turaganira cyane ubundi ngewe iyo nshaka kugira ikintu nkora mbaza mama wanjye niwe mbaza niwe mutagatifu wanjye kuko niwe wambyaye ubundi ariko nakizito namwongeyeho ubungubu ni babiri mfite abantu babiri ngomba kubaza ibintu hari akabazo nagize mu minsi iri imbere umunsi ushize nako navuga ati kizito ndakagushinze iyi dosiye nayigushinze kizito yarayikemuye ntabwo nshaka kuyivugira aha ariko ndababwiza ukuri ko yayikemuye yayitunganyije rwose ndamushimira cyane ubu hari indi namushinze nayo wenda hari igihe kizagera nkabivuga nkabitangamo ubuhamya hari namushinze nayo nizere ko azayitunganya ni ukuvuga ko mfite abantu babiri mbaza iyo ngiye gukora ikintu banyemerera ntagikora batanyemerera nkakihorera reka ndekeraho bwa rubwo buhamya ariko kizito ni umuntu sinzi kizito ukuntu namuvuga afite ubungubu mufata nk'umutagatifu wanjye kumwe na mama wanjye kuko nibo bantu bambeshejeho nibo bantu ngomba gutura amadashi yanjye murakoze Abandimwe reka rero tugane rya sengesho ryo kwisunga kizito kugira ngo tuze kubona akanya ko gusozereza kuri ya ndirimbo nayo imara akanya ariko tutabura kumva muri uyu mugoroba kugira ngo dutaramane nawe arakoze umuvandimwe uduhaye ubutumwa bw'uko abana nawe bw'uko yamufashije bw'uko yamwiyeretse ubwo nubundi azagaruka yenda cyangwa se niba atagaruka ubwo si ngombwa wenda ibyo yakugombaga yarabiguhaye dusabe Mana Data nyir'ubuntu budashiruka mu mugenga w'ibihe n'amateka bakunze isi cyane bigera naho ugicunguza umwana wawe maze mu bantu toneje bamwe ngo bakubera abahamya turagushimira tugusingiza impano wahaye u Rwanda n'isi yose muri Kizito Mihigo wavukiye ku butaka butagatifu rwa Kibeho umwaka Bikira Mariya nyina wa Jambo yigaragarije Abanyarwanda wamuhunze impano zitagira ingano umutaka igikundiro n'uburanga ikanagishwa ijwi rivumera rikarembuza imitima rimwe rikwiye umuhanzi n'umuhanuzi w'ibihe byose yabanye natwe dusangira ibyiza kimwe n'amagorwa ariko umutima we awurinda umugera w'urwango n'ubwikunde arenga amacakubiri atsinda ironda koko akubera umuhamya ukwiye aho rukomeye yahamije ko kizakiza u Rwanda ari ukureshya kw'abana barwo bakemera ko bose ari bamwe imbere yawe ndetse ko n'abatabarutse bose bakwiye kwibukwa no gusabirwa tukava dutyo mu cyunamo kitubundikiye nk'igicuku cy'urupfu tukemera ko wazutse yakiriye abacu kuko hakurya yimva hari ubugingo none rero mana yacu Mani dukunda ndayikumva amaganya yacu turagutakambiye twizihitse ku gishura cya nyina wa Jambo ngo roho wawe agaragare mu kirere cy'u Rwanda nk'inuma y'amahoro tuvugirwe na Kizito Mihigo hagaragara itangaza bihoza imitima y'abamukunda bityo tugaragaze ko mwakiriye iwawe mu bahire nanjye rero umwana wawe w'umunyabyaha ariko wicujije ukamye imbere yawe ngusaba ngo wuzuze icyifuzo cyanjye ugirire Kizito Mihigo wakunyuze girirwe ubuntu
mu byo ngusaba basabira igihugu cyacu n'akarere kacu abategetsi bakuzi kandi bubahiriza uburenganzira bwa buri muturage basaba amahoro basaba kuvugururwa mu mutima turasaba ubutwari bwo kurwanya exclusion zose zituma abandi bashyirwa mu kato ntitugire icyo dukora tukituramira cyangwa natwe twashyirwa mu kato ntitugire ubutwari bwo guhaguruka ngo tukikuremo bitume ndushaho kukubera umusemburo w'amahoro n'ubwiyunge muri iyi si tube benshi tugushimira bityo na kiliziya yawe ivugururwe nawe rero Kizito Mihigo mwana wacu wabaye umuhamya w'ubumwe n'ubwiyunge mu bantu tuvuganira ijabiro kwa jambo aho wadutanze imihigo yawe tuyigire iyacu tukwigireho ubutwari dutsinde ubwoba natwe twitabire guhamya Yezu aho rukomeye kuko amaherezo yacu ari ukubana nawe umurinzi mwiza w'akarere k'ibiyaga bigari utoza Afurika yacu kuririmba amahoro n'ubumwe isi yose ivome iwacu icyari yarabuze mu bantu bityo Imana yacu irushaho guhabwa ikuzo n'icyubahiro ubu n'iteka ryose amen bavandimwe reka dusabe umugisha w'Imana ngo tumanukireho nyagasani rambura ibiganza byawe ubyerekeze ku Rwanda ubyerekeze ku karere kose k'ibiyaga bigari uduhe amahoro yawe uyasendereze ku ngo zacu uyasendereze mu bategetsi bacu uyasendereze ku rubyiruko uyasendereze ku ngo z'abakundana uyasendereze no ku ngo zifite ibibazo uyasendereze kuri twebwe twafashe umwanya wo gukora iyi noveni twifuza guhinduka mu mutima umugisha wawe turagire mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen barimo dusoze twumva iriya ndirimbo tureba Kizito yiririmba turebe ubwo butumwa nyine yabashije gukora izo mbuto yabashije kwerera urubyiruko nabandi bamwumvise maze iyo numa koko irerembe mu kirere cy'u Rwanda